Uri ibuye abubatsi banze wa Mana we, Siyoni ibaye ikomeza imfuruka. Ibuye abubatsi banze wa Mana we, ibuye abubatsi banze wa Mana we, Siyoni ibaye ikomeza imfuruka. Umushumba wa ADEPR paruwase ya Gasabo yuzuye umwuka w'Imana n'impano nyinshi ziza zihora zikora, zihora zikora. Impano ze Imana yazikanguye kera. Bahagurukije, batumiye umuvugabutumwa w'ikirangirire, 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 ukunzwe n'abatari bakeya. Uwo nta wundi ni Evangeliste Singirankabo Bonifasi, usengera kuri ADEPR i Nyarugenge. Ayiwewe, Mwami Yesu, Mwami Yesu, Mwami Yesu! Ayiwewe, birashyushye, birashyushye! Yesu nashimwe, Yesu nashimwe, Yesu nashimwe! Bene data, nshuti, bavandimwe mudahwema kudukurikira gatanu kuri gatanu, reka mubwire ngo ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kirisito n'urukundo rw'Imana no gufashwa n'Umwuka Wera nibibane namwe mwese, amen. Tugarutse mu makuru arebana n'igisata cy'iyobokamana, cyane cyane mu itorero rya Pantekote mu Rwanda, ADEPR. Niho tugiye gutera agatebe, niho tugiye gutera agatebe, niho tugiye gutera agatebe. Tuje rero hano imbere yanjye, ntimureba se, ntimureba se imbere yanjye ko mfite inkuru nziza, inkuru nziza yangezeho, inkuru nziza yangezeho. Ariko mu bivugwa hano hanze, ku mihanda hano hanze, nuko insengero zigiye gukingurwa, nuko insengero zigiye gukingurwa. Mu bivugwa hano hanze rwose, ni inkuru nziza tuzanye, nuko insengero zigiye gukingurwa. Dore n'ikimenyetso turakizanye, ikimenyetso kivuga yuko insengero zigiye gukingurwa. Ikimenyetso turakizanye, ngiki rwose, ngiki, gatanu kuri gatanu. Ariko se ni insengero zose zizafungurwa? Mwebwe mudukurikiye, ni insengero zose zizafungurwa? Ntabwo ari insengero zose zizafungurwa. Ako ni akari kanyuzeho. Kugeze kuri iyi sheni yacu ari ubwa mbere, njyewe nitwa Bigirimana Rora, ndakwakiriye mu izina rya Yesu. Waba wumva ururimi rw'Ikinyarwanda cyangwa uruvuga, aho uherereye mu isi, ku migabane yose, mu bihugu byose, mu turere twose, mu ntara zose, muri za leta zose, mu mijyi yose, abakomeye n'aboroheje, mbazaniye inkuru nziza. Murabizi ko, reka ntanga urugero mu karere ka Kayonza kose, mbere ku ngoma, reka mbavuge kuko kose narakazengurutse, ku ngoma ya Tom na Sibomana kari gafite paruwase ziri hagati ya 12 na 14, nimba ntibeshye ziri aho ngaho. Kari gafite amatorero 186, harimo urusengero rumwe rufunguye rwonyine, harimo urusengero rumwe rufunguye. Nongere mbabwire ko mu Rwanda nta murenge ntarakandagiramo, kuko paruwase yo hambere yose nayigezemo kandi yakoreraga mu murenge. Hari igihe wasangaga no mu mirenge harimo paruwase ebyiri, bitewe n'ivugabutumwa ukuntu ryashinze imizi gatanu kuri gatanu. Ya nk'ubu nzi umurenge umwe ufite amatorero 23, umurenge umwe ufite amatorero ya ADEPR 23. Yes, ubu uri kumva ko ubutumwa bwiza bwashinze imizi, uri kumva ko mu kagari harimo insengero nyinshi cyane. Yes, hano rero reka nkushishikarize gukora subscribe, like, share ndetse na comment kuri izi chaîne. Ariko wasimbukiye kuri Biravugwa TV, ko nayo ari yanjye, tuyifunguye vuba. Muri logo mo imbere harimo ikimenyetso cy'intare, ifoto y'intare. Kristo ni mwene Dawidi, ni intare yo mu muryango wa Dawidi. Yes. Hano rero ibindi wenda turaza kubivuga mu kanya tugira ku musozo, ariko reka nshishe amaso muri iki gisa n'itangazo ya itorero rya Pantekote ry'u Rwanda, ADEPR, ururembo rw'Iburengerazuba. Abantu b'Iburengerazuba muri aho, akarere ka Rusizi, Nyamasheke, Karongi, Rutsiro, Rubavu, Nyabihu, Ngororero, muri aho neza? Iyi ntara igizwe n'uturere turindwi. Ya itorero rya Pantekote ry'u Rwanda, ADEPR, ururembo rw'Iburengerazuba, hariho ikirango cya ADEPR. Insengero. z'itorero ADEPR mu karere ka Rubavu zisabirwa icyemezo cy'uko zujuje ibisabwa. Tuvuge ko muri uno murenge, muri kano karere ka Rubavu kagizwe n'imirenge 12, niko abahaturiye bagenda baduha amakuru ku gihe, kandi bampaye amakuru y'uko kagizwe n'imirenge 12. Nanjye mpamagara umushumba umwe mwa kariya karere, ariko ntabwo ari uwa paruwase, ahubwo ni muri babandi basezerewe buzuye umwuka w'Imana, bavugisha ukuri. Muri iki gihe bari kuduhera amakuru ku gihe. Arambwira ati akarere ka Rubavu kagizwe n'amatorero 12, oya, n'imirenge 12, sorry, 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 sorry. Akarere ka Rubavu kagizwe n'imirenge 12, sorry, sorry. Noneho insengero z'itorero ADEPR mu karere ka Rubavu zisabirwa icyemezo y'uko zujuje ibisabwa. Noneho hano muri kumva ndi kubisoma nyine, ni insengero 50, insengero 50 zose zirimo zisabirwa icyangombwa y'uko zujuje ibisabwa. Aha, ubwo uri kumva ko dukoze ijanisha, buri murenge hajya habonekamo insengero eshatu, ni eshatu cyangwa n'enye, ziri hagati y'eshatu n'enye nibura. Ubwo se uri kumva byashoboka? Ariko ababishinzwe bazaturanyamo insengero nziza zihiga izindi, nibura bavuge ngo umurenge wa Rugerero hazasigaramo urusengero, hasigaremo n'urundi. Yes, gatanu kuri gatanu. Twagiye iburengerazuba, ubwo ni fomu ndi gusoma. Paruwasi, izina ry'urusengero local church, aho urusengero ruherereye, akarere, umurenge, akagari n'umudugudu. Mu nyemerere rero, izi nsengero zose nzisome nk'uko nanjye biba byangezeho gatanu kuri gatanu. Niturangiza turasoza dusenga kugira ngo Imana ihaze kwifuza ko abahagarariye amadini n'amatorero muri iki gihe barimo basabira insengero zabo kugira ngo zibashe kubona ibyangombwa, natwe dushyireho umusanzu w'isengesho, kuko Yesu yaravuze ngo nimusaba nanjye nzabumvira. Ya nimero ya mbere, iburengerazuba, paruwasi Rubavu Gisenyi, akarere Rubavu, umurenge Gisenyi, akagari Amahoro, umudugudu Umucyo. Iburengerazuba, paruwasi ni Rubavu, itorero rya Bizige, akarere Rubavu, umurenge Cyanzarwe, akagari rya Bizige, umudugudu Kavumu. Gatatu, iburengerazuba, Rubavu, paruwasi Gisenyi. Gatatu, iburengerazuba, paruwasi Rubavu, izina ry'urusengero Gisenyi, akarere Rubavu, umurenge Busasamana, akagari Kageshi, noneho umudugudu Gasenyi. Kane, burengerazuba, paruwasi ni Rubavu, izina ry'urusengero Gisangani, noneho akarere ni Rubavu, akarere ni Rubavu, noneho akarere ni Rubavu, umurenge ni Cyanzarwe, noneho akagari Makurizo, noneho umudugudu Nyamugari. Noneho Rubavu iburengerazuba, Rubavu, Karambi, Rubavu, Busasamana, Makoro, Karambi. Burengerazuba, Rubavu, izina ry'urusengero Mukingo, karere ka Rubavu, Cyanzarwe, Gora. Noneho iburengerazuba, paruwasi Rubavu, noneho Kinyanzovu, akarere ka Rubavu, Cyanzarwe, Kinyanzovu, Mahoro. No, karere ka Rubavu, intara y'Iburengerazuba, Rubavu, Bisizi, Rubavu, Cyanzarwe, Bisigari, Bisizi. Iburengerazuba, Rubavu, Bugarama, Rubavu, Cyanzarwe, mu kagari ka Gacurabwenge, Nyarubuye. Nimero ya 10, intara y'Iburengerazuba, Rubavu, Kabirizi. Rubavu, Rugerero, Rwanza, Rohero. Noneho 12, Intara y'Iburengerazuba, Paruwasi ya Rubavu, noneho izina ry'urusengero Galilaya, Akarere ka Rubavu, Nyamyumba, ubwo ni umurenge Rubona Gatangaza. Nimero ya 13, Iburengerazuba, ubwo Rubavu, Ruhangiro, muri Akarere ka Rubavu, Rugerero, Kabirizi, Ruhangiro. Hano ku Kabirizi ho ndahazi, narahateraniye, hari ibihe byiza. Noneho ahangaha hakaza 14, Iburengerazuba, Rubavu, Ruhangiro. Hano nimaze kuhasoma, haravuga ngo Iburengerazuba, Rubavu, Herimoni, Rubavu, Byahi, Akagari ka Buhuro. Noneho Burengerazuba, Rubavu, Betaniya, Rubavu, Mbuga Ngari, Kabuga. Burengerazuba, Rubavu, Betifage, Rubavu, Gisenyi, Kivu, Ubutabazi. Burengerazuba, Paruwasi ni Rubavu, noneho Betifage, Rubavu, Gisenyi, Kivumu, Ubutabazi, twari tumaze kuhavuga. Uburengerazuba, Rubavu, Beteri, Rubavu, Umurenge wa Gisenyi, Gikombe, Akagari ka Gikombe, Akagari ka Gafuku. Noneho aha twagiye Iburengerazuba, Rubavu, Rubavu, Karumeri, Rubavu, Gisenyi, Nengo, Urubyiruko. Hano twagiye Burengerazuba, Rubavu, Beteri, Rubavu, Gisenyi, Umuganda Dukore. Hano twaze Intara y'Iburengerazuba, Rubavu, Bihe, Rubavu, Mudende, Rungu, Bihe. Iburengerazuba, Rubavu, Rusiza, Rubavu, Rugeshi, Kabumba. Iburengerazuba hazamo Iburengerazuba, Rubavu, Rugerero, Rubavu, Nyundo, Tera Imbere, Rambura. Hano hakazamo Iburengerazuba, Rubavu, Bushengo, Rubavu, Gikombe, Bushengo. Noneho hazamo Iburengerazuba, Rubavu, Gisa, Rubavu, Rugerero, Gisa, Kabashanja. Iburengerazuba, Rubavu, Kabere, Rubavu, Murambi, Kabere. Burengerazuba, Rubavu, Pfunda, Rubavu, Nyundo, Tera Imbere, Ruhango. Burengerazuba, Rubavu, Keya, Keya muraho, Keya, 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 Keya muraho ya Rubavu, Burengerazuba, Rubavu, Keya, Rubavu, Rugerero, Muhira, Rusamaza. Burengerazuba, Rubavu, Kiroji, Kiroji nayo izina ryabo ryajemo Kiroji, itorero rya Kiroji rimeze neza, narahateranije rwose, Kiroji hameze neza. Rubavu, Murara, Bugesera. Nongere mbibutse yuko iyi ni fomu yo muri paruwase ya ADEPR Rubavu, iri ifite amatorero 50 asabirwa ibyangombwa yuko zujuje ibisabwa. Turaza gukora icyegeranyo no mu zindi ntara muri rusange. Ya twari tugeze kuri nimero ya 29, ariko washaka n'iyi fomu akicishirizamo amaso nayimuha, ntacyo bitwara. Intara ni Burengerazuba, paruwasi, izina ry'urusengero, aho urusengero ruherereye, akarere, umurenge, akagari ndetse n'umudugudu. Nimero ya 30, Iburengerazuba, Rubavu, Nyarushashi, Rubavu, Rugerero, Muhira, Kizi. Iburengerazuba: Rubavu, Kanama, Rubavu, Kanama, Kamuhoza, Rukoro. Iburengerazuba: Rubavu, Nyakiriba, Rubavu, Nyakiriba, noneho akagari Gikombe, Rugerero. Hano Burengerazuba, paruwasi ni Rubavu, noneho izina ry'urusengero Karambo, izina Rubavu, Kanama, Yungwe, Yungwe, Yungwe. Izina ry'urusengero Rubavu, Burengerazuba, Rubavu, Rehoboti, Rehoboti, Rubavu, Nyakiriba, Kigombe, Kitarima, Kitarimwa. Iburengerazuba: Rubavu, Ebenezeri, Rubavu, Kanama, Mahoko, Nyagasozi. Iburengerazuba: Rubavu, Rumbati, Rubavu, Nyundo, Nyundo, Nyakagezi. Izina ry'Iburengerazuba: Rubavu, Mariba, Rubavu, Kanama, Karambo, Gahunga, Gahunga. Yes, izina ry'uruseha Iburengerazuba: Rubavu, Rushubi, Rubavu, Nyakiriba, Gikombe, Nyabibuye. Izina ry'urusengero Iburengerazuba: Rubavu, Nyarushyamba, Rubavu, Nyakiriba, Nyarushyamba. Izina ry'urusengero Burengerazuba: Rubavu, Gashasho, Rubavu, Kanama, Nkomane, Gashasho. Izina Iburengerazuba: Rubavu, Bisizi, Rubavu, Nyakiriba, Bisizi, Kisangani. Izi Iburengerazuba: Rubavu, Muhira, Rubavu, Nyakiriba, Kanyefundwe, Muhira. Iburengerazuba: Rubavu, Gatovu, Rubavu, Nyundo, Gatovu, Busheru. Iburengerazuba: Rubavu, Mukondo, Rubavu, Nyundo, Mukondo, Mukondo. Izina Iburengerazuba: Rubavu, Shonyi. Oya, kansubire haraguru. Iburengerazuba: Rubavu, Mukondo, Rubavu, Nyundo, Nyundo, Mukondo. Iburengerazuba: Rubavu, Shongi, Rubavu, Nyundo, Kavomo, Kinyendaro. Iburengerazuba: Rubavu, Rushasho, Rubavu, Kanzenze, Kirerema, Rushasho. Burengerazuba: Rubavu, Lebanone, Rubavu, Kanzenze, Nyamirango, Gasizi. Burengerazuba: Rubavu, Bigogwe, Rubavu, Kanzenze, Kanyirangongo, Kabana. Yes, kubisoma ni danger, eh? Reka nkubwire, kubisoma ni danger, inshuti yanjye. Ahu, kubisoma ni danger we. Hari amazina ari compliqué ukuntu, egumane mu ijoro. Noneho Iburengerazuba: Bigogwe, Rubavu, Kanzenze, Kanyirangongo, Kabana. Nimero ya 50, mu matorero ari mu karere, muri paruwase ya Rubavu, akarere ka Rubavu, yujuje ibisabwa, dore yuko kano karere gafite imirenge 12, gafite imirenge 12. Mu mirenge 12 rero harimo insengero 50 zisabirwa ibyangombwa yuko zujuje ibisabwa. Urusengero rwa 50, Burengerazuba: Rubavu, Mutura, Rubavu, Nyakiriba, Bisizi, Kamaringa. Hano rero nk'uko twabivuze, iyi fomu iravuga ngo Itorero rya Pantekote ry'u Rwanda, ADEPR, ururembo rw'uburengerazuba, hariho ikirango cya ADEPR. Insengero z'itorero rya ADEPR mu karere ka Rubavu zisabirwa ibyemezo y'uko zujuje ibisabwa. He, oya, ntabwo navuga uturere, ni twinshi, ntabwo naturangiza, ariko reka mvuge abashumba b'aya maparuwasi. Bashumba b'amaparuwase mu itorero rya Pantekote mu Rwanda, ADEPR, mugeze hehe? Insengero abakirisitu bubatse, batanzeho akayabo k'amafaranga angana kuriya, zigeze he ko zujuje ibisabwa? Musaba inzego zibifitiye ububasha kugenzura kugira ngo ejo bundi mu kwezi kwa karindwi zizafunguke. Nimurahire, ubu ntabwo muri guhembwa umushahara, ifaranga miliyoni zajya kuri konte, ubundi mugashyira agati mu ryinyo. Nimurahire, abakirisitu bahanze amaso, baguhanze amaso, we muyobozi, baguhanze amaso. Urababwira ngo nimuzane, muzane amafaranga, muzane amafaranga, muzane amafaranga. Abakirisitu amafaranga yabashizemo, abakirisitu amafaranga yabashizemo mbese. Ariko nanone aho amafaranga yabuze, bari gukoresha amaboko kugira ngo urusengero rubashe kuzuza ibisabwa. Ese mu karere ka Nyamasheke bihagaze gute? Mu karere ka Ngororero bihagaze gute? Mu karere ka Nyagatare bihagaze gute? Mu karere ka Kirehe bimeze gute? Muri Bugesera bihagaze gute? Hanyuma se mu mujyi wa Kigali ho bimeze bite? Hari amakuru mfite y'amatorero abiri, amatorero abiri aturanye, amatorero abiri aturanye, ariko rimwe ni irya ADEPR, irindi ni iryo muri EPR, irindi ni iryo muri EPR. Ni hariya, ari muri Gasabo, sinzi uko bambwiye, ni muri Gasabo. EPR ifite ikigo cy'amashuri, ifite n'umushinga wa Compassion, ifite na parikingi yajyamo imodoka 100. ADEPR ifite urusengero rwiza rufite sound proof, bya byuma bifata amajwi, miliyoni 50, ariko nta n'ishuri rya gardienne rihaba. Bahagarariye amatorero, mwakwihanganye nibura mugashyira mu myanya bariya abantu bafite agafaranga bakanyakanya, mukongera mukabahamagaza. Ariko tuboneyeho no kubashimira, hari umuntu uherutse kwitanga miliyoni 10, yitanga miliyoni 10 kugira ngo urusengero rwe rubashe kuzuza ibisabwa. Ubundi aba ngaba nibo dukeneye, wa aba ngaba nibo dukeneye, aba ngaba nibo dukeneye, bafite ifaranga bakarizana. Noneho agatanga miliyoni 10, agakora ku giti cye, akaba atangiye na ba bakene badafite epfo na ruguru, bajya gutanga ariko bakabura ikintu batanga muri rusange. Bene data, nshuti bavandimwe, oya, mu karere ka Kamonyi insengero zihagaze gute? Mu karere ka Kamonyi harimo insengero zujuje ibisabwa. Harimo insengero zujuje ibisabwa we, harimo insengero zujuje ibisabwa we. Urwa mbere ni paruwasi yahoze ari Mugina. Paruwasi ya Mugina yujuje ibisabwa, bararukoze, dore ko ifite n'ubutaka, ifite n'ubuso, dore ko hakora n'umushinga wa Compassion, ariko urusengero bararufunze, Compassion ntibayihakura. Yujuje ibisabwa we, Yesu we, Yesu we, yujuje ibisabwa, barubatse, amapave bayagejeje mu isoko, amapave bayagejeje mu isoko hariya imbati. Ariko reka nkubwire, iterambere ni ryiza, wampaye inka, iterambere ni ryiza. Mu karere ka Gicumbi, reka buriya Gicumbi buriya se ntigira mu Miyove? Mu Miyove kwa ruriya rusengero nateraniyeho, buriya rwujuje ibisabwa. Hari umupasiteri w'umunyamuhamagaro, w'umunyamwuka, no mu nzira agenda avuga indimi. Niko pasi, nubwo uri umunyamuhamagaro, kiriya kimasa kutarakizitura kugira ngo ukijyane ku bw'umurimo w'Imana? Pasiteri koko, kiriya kimasa kiziture ku bw'umurimo w'Imana, kiriya kimasa kiziture ukijyane ku bw'umurimo w'Imana, kiriya kimasa kiziture ukijyane ku bw'umurimo w'Imana. Iriya modoka, ufite imodoka eshatu, tanga imwe ku bw'umurimo w'Imana. Yes, ufite inzu eshanu, tanga inzu eshatu ku bw'umurimo w'Imana, tayasi, kugira ngo, oh, abana b'Imana bateranire ahantu hasukuye. Icyo mbabwiye mwacyumvisha icyo mbabwiye mwacyumvisha. Wowe gerageza uko imbaraga zawe zingana, uhereye ku giciro cy'100. 200, 500, 1000, 2000, 5000, 10000, 50, 100,000 na miliyoni. Gerageza, niba nta n'amafaranga ufite koresha imbaraga zawe. Ariko hari abantu tugaya bari guca intege abandi, ngo Imana yakinze insengero. Oya, ahubwo barimo bakora ibyujuje ibisabwa, barimo buzuza ibyo, barimo bakora ibyujuje ibisabwa kugira ngo ejo bundi mu kwezi kwa karindwi zizabashe gufungurwa. Ariko se mwaba mubizi, bivugwa yuko hazasigara amadini 8. Amadini 8 niyo azasigara. Wari uzi se n'ikindi, mu kwezi kwa karindwi kwariye amatariki twavuze mu kiganiro kindi gikurikiye, nta muntu wemerewe kubwiriza muri ADEPR cyangwa mu yandi madini n'amatorero adafite diporome yemewe yakuye mu ishuri rye ryemewe ryigisha iby'iyobokamana. Ubu se abahanuzi bite? Bahanuzi bite ko mutagaragara? Byagenze gute? Umuhanuzi byagenze gute? Abari kwiga post graduate se bimeze bite? Ariko mburiho no kubwira uyu mupasitori tuvuganye ari mu modoka agiye mu kizamini. Felicitation, ni umupasitori w'umunyamwuka, baramusengeye ejo bundi rwose, kandi ntabwo ari igisambo pe, ntabwo ari igisambo, ntabwo ari igisambo. Uyu mupasitori ntabwo ari igisambo. Ngera ku musozo, reka dutumikire abadutumye. Hano mu mujyi wa Kigali hari umwana yakose, buriya mwise umwana, ni umugabo ukiri mutoya, ariko ndamuruta, ariko nanone nubwo muruta ntabwo mubyaye. Eyeye, Mr Cake niwe wenyine ukora cake mu mujyi wa Kigali, abantu bakayirya ugasigara wibaza ibikubayeho. Akorera hano ku Kinamba rero, akorera hano ku Kinamba. Reka mbone kubwira ngo bariya bafite ibirori, bariya bafite ama anniversaire, ababyeyi babyaye, abafite amakwe, mwese mumanuke mujye kwa Mr Cake. Mr Cake, Mr Cake akora neza, ni umuhanga mu gukora neza 5 kuri 5. Ayiwewe, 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 Mr Cake akora neza, akora neza, akora neza. Niwe uzi gukora cake nziza, abantu bose bari muri ibyo birori bagataha banyuzwe. Wa Mr Cake rero ni uwo kubahwa 5 kuri 5. Tugere ku musozo rero, korali Rubonobono, korali Rubonobono, shalom, shalom, shalom. Ntabwo nagira ntabuze kuri korali yanjye Rubonobono. Natangiye kuyumva 98, 98, ni korali yo hambere ifite amateka na ba Hoziyana, ariko reka nitindire kuri Rubonobono. Rubonobono hejuru cyane, bafite igiterane cyiza kuri Pasika kigatangira saa 8, saa 8, saa 8. Bafite umushumba ubayoboye, iyo afashe mikorofone umwuka we, haleluya, haleluya, umwuka wera ahita amanuka, ibidayimoni bigashwiragira, abakristo bakajya muri mood. Ntabwo ari ibyo gusa, umushumba wa paruwase ya Gasabo nawe azaba ahari. Muri perezida wa korali wa Rubonobono asobanura amandiko, wi asobanura amandiko. Ufite amandiko yagusazeho, tebuka, tebuka, nawe hazabaho umwanya wo gusenga muri rusange, ariko niyo mpano ibashe gukora. Ubu ngubu ari kwisiga amavuta no gukaraba kugira ngo Imana izamuhishurire icyo agomba gutangariza abamukurikiye. Ndetse korali Gosheni hejuru cyane, hejuru cyane, abakunzi bakorera Gosheni aho baherereye hose mu gihugu bose, ku cyumweru saa 8 zuzuye tuzatera agatebe mu Gatsata. Ariko abakunzi b'umuvugabutumwa w'icyamamare witwa Evangeliste Singira nka Boniface nawe azaba ahari. Ntuzabure, ntuzakererwe, nanjye nzaba mpari, turi kumwe. Shalom, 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 bye. Wa bene data, nshuti bavandimwe, ntibisanzwe, ntibisanzwe, ntibisanzwe. Hano mu mujyi wa Kigali habonetse umugabo ukiri mutoya, umugabo ukiri mutoya uzi gukora keke kuruta abantu bose bo mu mujyi wa Kigali. Nibajije ibibazo byinshi: ese yabyigiye mu Buhinde? Yabyigiye ku migabane y'isi itandukanye? Ko iyo aguteguriye keke urarya ugasigara wibaza ibintu bikubayeho, ibintu bikubayeho mu kanwa. Ye baba we, ye baba we, uwo nta wundi ni Mr Cake, akorera ku Kinamba, akorera ku Kinamba. Waba uturutse ku Kimironko, waba uturutse ku Gisozi, waba uturutse mu Gatenga, waba uturutse Nyabugogo, ni hafi, ni muri metero nkeya nkeya, 5 kuri 5. Ya makorari afite ibirori. Yitegura kwizihiza anniversaire na yubile, ba bandi bafite ubukwe, ba babyeyi babyaye, ayiwewe, ayiwewe, ayiwewe! Korari Riba, korari Betelehemu, korari Ebenezeri, korari Turize Uwiteka, korari Mbuzi, korari Itabaza, korari Gosheni, korari Gatsata, korari Heremoni, korari Muhima, korari Hoziyana, mwese abari hafi nimuze mugure cake, mutware cake, kuko ni umuhanga mu gukora cake 5 kuri 5. Ayiwewe, ayiwewe! Akora cake z'ibirori, z'iminsi mikuru, iz'amakwe. Ntabwo ari ibyo gusa Mr Cake akora, ahubwo akora n'umugati mwiza uryoshye utasanga ahandi. Ese urifuza uri nimero za Master Cake? Aha, 0+25788267562, 0781037456. Mwese muhawe ikaze ku Kinamba kwa Mr Cake wa.